muri iyi myaka ya vuba muheruka kubona imvura igwa ntisenyera abantu cyangwa se ngo yangize ibikorwa rusange cyangwa izuba riva rikagenda ridasize ingaruka? Njyewe namwe dushobora kwemeranya ko muri iki gisekuru cyacu ibiza bishingiye ku kirere byabaye byinshi kurusha mu bisekuru byatubanjirije. Kubera iki gisekuru cyacu aricyo kibasiwe n'ibiza cyane, ubu ntihashobora kuba hari ikosa twakoreye isi ikabisa n'irimo kutwitura. Kuva mu mpera z'ikinyejana cya 20, ibiza by'imyuzure n'imiyaga y'indengakamere ntabwo dusiba kubyumva no kubibona mu makuru byisha abantu benshi hirya no hino mu isi. Birahagije ngo inyanja izamuke mu muyaga mwinshi, inkengero zayo zose zigahita zisiba amakwikarita. Imijyi minini iri ku nkengero z'inyanja n'iri ku murongo wa mbere muyibasirwa n'imyuzure. Mu buryo busa n'ubuhoraho, uburakari bw'isi n'ikirere bisiga impfu n'imitima ihagaze kuri benshi muri twe. Turimo kubivuga gutya kuko twabibonye bibaho, ariko ntabwo byarangiye kuko bizongera ndetse bishobora kuzaba bibi cyane kurusha ibyo twabonye. Kuva New York kugera Shanghai, kuva Tokyo kugera Bangkok, imyuzure nibyo biza rusange byica abantu benshi kurusha ibindi byose. Ikigo mpuzamahanga gikora ubushakashatsi ku biza bishingiye ku miterere n'imikorere y'isi kitwa UBRISK Consultant kivuga ko mu myaka 10 ishize ibi biza bimaze kwica abantu miliyoni 1,244 n'abantu 330, binangiza ibikorwa remezo bipima miliyari 1,023 z'amadolari ya Amerika. Aha harimo tsunami muri Indonesia ndetse n'imiyaga ifite ingufu nyinshi muri Aziya no muri Amerika. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Mu 2011 honyine ubaza impuzandengo, buri munsi mu isi hapfaga abantu 82 bazize ibiza byiganjemo imyuzure n'imiyaga ikomeye. Imijyi yo ku nkengero z'inyanja zo mu isi yabikize cyangwa sikennye, nta n'umwe usa n'uri mu bwihisho. Niki kirimo kuba mu isi mu by'ukuri? Buruko umwaka ushize ibyago by'imijyi yo ku nkengero z'amazi byo kurengerwa n'inyanja bigenda byiyongera. Nubwo gushyuha ku isi gushyirwa mu majwi cyane uyu munsi, hari ikindi kibazo kibangamiye isi n'umubare munini w'abayituye uyu munsi. Amazi y'inyanja zo mu isi arimo kuzamuka ku muvuduko ukomeye cyane. Hari imijyi myinshi mu isi irimo kumanuka ikika igana mu butaka. Birasa naho hari imijyi izava kuri iyi si mu gihe kizaza. Abantu n'inyota yabo yo gutera imbere nibo soko y'ibi byose. Birasa naho hatangiye isiganwa ryo gushaka igisubizo cy'iki kibazo. Abashakashatsi, abahanga mu bukungu, mu ikoranabuhanga no mu bwubatsi barimo kwishyira hamwe kugira ngo bahangane n'iki kiza kije gisatira isi. Twebwe mu gutegura iki kiganiro twasomye raporo y'ubushakashatsi bw'ikigo UBRISK Consultant yiswe Bilan des catastrophes naturelles dans le monde ces 10 dernières années. Uyishaka wayisanga ku rubuga rwa internet www.catnat.net. Hari inkuru ndende yakozwe n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru cy'Ubuyapani NHK yakozwe kuri iyi ngingo: La montée des eaux, une menace planétaire. Ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 11 mu 2012, kimwe cya kabiri cy'abatuye umujyi wose wa New York bari mu mwijima, ibirenge byabo biri mu mazi. Imiyaga y'umuvuduko ukomeye igenda mu byerekezo bitandukanye yitwa cyclone yahawe akabyiniro ka Sandy yikubise kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umujyi wa New York wasaga n'uwapfukamishijwe ku butaka. Amazi yari yuzuye imihanda n'amazu y'abaturage. Bitewe n'uko umujyi wa New York usa n'ukikijwe n'inyanja ya Atlantique ndetse bimwe mu bice bigakikizwa n'imigezi minini nka Hudson River, iki gihe amazi yari ahantu hose wakandagira. Amapoto n'amahuriro y'amashanyarazi yari yagiye ahura yari yateje inkongi zitabarika mu mujyi wose. Urugomero rw'amashanyarazi rwa Con Edison rwari rwamaze guturika. Abatuye New York bari bamaze igihe bibwira ko barinzwe. Bahise bavumbura ko umujyi wabo w'igikomerezwa mu bukire usa n'uwubatse ku mucanga. Muri 2005 navuze ko New York ari umujyi uzarengerwa n'umwuzure. Icyo gihe navuze ko ikibazo atari ukumenya nimba ibyo bizabaho, ahubwo ikibazo cyari ukumenya igihe bizabera. Birumvikana haba njye cyangwa undi uwo ari we wese ntawashoboraga kumenya igihe bizabera, ariko njye nari mbizi ko bizabaho kandi byarabaye. Uwuvuga ko yari yarabyeretswe ni umuhanga cyane mu mibereho n'imikorere y'inyanja wigisha muri kaminuza ya Stony Brook i New York, yitwa Malcolm Bowman. Ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 11 mu 2012, benshi mu batuye New York babyutse basanga umujyi wabo usa n'uwabereyemo intambara. Benshi muri bo
bari batakaje ibyo bari batunze byose. Sandy yarishe abantu 53 yasenye ibifite agaciro ka miliyari 19 z'amadolari muri leta ya New York honyine. Barack Obama nta kindi yari gukora kitari ugutanga ihumure. We are here for you. Turi hano ku bwanyu. Tuzakurikirana kugira ngo mubone ubufasha bwose mukeneye kugira ngo musane ibyanyu. Gusana nibyo. Ariko cyane cyane kumva. Ntabwo byari ubwa mbere umuyaga ukaze wari wibasiye igice cy'uburasirazuba bwa Amerika. Nta nubwo Sandy ari iheruka. Muribuka uwishe abantu barenga 400 muri Haiti mu kwezi kwa 10/2016. Uyu wananyuze ku gice cya Floride ariko utagifite ingufu nyinshi. Ko bitari ubwa mbere uburasirazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwibasirwa na mwe n'imiyaga. Kuki Sandy yo mu 2012 yagize ingaruka zibarirwa mu mamiliyari ikica abantu 53? L'océan est monté bien plus haut. Inyanja yazamutse hejuru kurenga ibisanzwe, irenga inkombe zayo, amazi yayo arenga ibyambu n'imigezi bito. Yuzura ibice bidafite ubutumburuke burebure, ariko haje kuza n'undi muyaga ukomeye waturutse mu nyanja unyura Long Island uzamuka kuri East River. Ni ukuvuga ko hari imiyaga ikomeye ibiri, umwe uvuye mu majyaruguru y'uburasirazuba n'undi mu majyepfo, yombi yahuriye kuri Niyo. Niyo mpamvu iriya nkubi yari ikomeye cyane. Amashusho yafashwe icyo gihe agaragaza ingufu z'iyo miyaga yari ifite ubushobozi bwo guterura amamodoka akaguruka n'amazi akarenga ibisenge by'amazu. Ibi ni by'abahanga mu bumenyi bw'isi bise onde de tempête. Onde de tempête itandukanye n'ibyitwa tsunami. Tsunami iterwa n'imitingito yo munsi y'amazi. Indi bayinyanjira tigita cyane, hanyuma bitewe n'umutingito bigateza ukwivumbagatanya kw'amazi abayiruka, ubona bisa naho arimo kubira anyuranyuranamo ku muvuduko munini. Abayivumbagatanya ku muvuduko ushobora kugera ku birometero 700 mu isaha. Uko amazi yivumbagatanya biva ku ndiba yayo bizamuka, iyo yegereye hejuru ku isi aratumbagira cyane kandi afite ingufu nyinshi. Aha niho arenga inkombe kubera gutumbagira n'umuvuduko, akagenda akiroha nko ku gace kayegereye akagasiba. Iyo ni tsunami. Ibyitwa onde de tempête byo biratandukanye, kuko byo ni imiyaga ihuha hejuru y'amazi y'inyanja ikagisunika amazi yo hejuru iyerekeza ku nkengero z'inyanja. Amazi akubita ku nkombe, ubundi akazamuka, akongera akazamuka, akongera akazamuka, agakomeza akazamuka, bijya kumera nko kwa kunda amazi y'ikiyaga ahora yikoza hirya no hino, ariko bwo abagenda adasubira inyuma, aragenda nyine atemba ku mvuduko wo hejuru kandi azamuka. Uko abagenda adasubira inyuma ni ko arengera ibiherereye ku nkombe no hafi yazo. Mu gihe cya Sandy muri New York, izi onde de tempête zateje ibibazo biruta ibyatejwe n'umuyaga. Ibi byabaye New York bisa n'ibyisubiramo uko bwije n'uko bukeye, kuko byabaye ahandi henshi mbere ya New York. N'uyu munsi biraba kandi bizakomeza. Bangladesh mu 1991 umuyaga wiswe Cyclone Gorky wishe abantu 138 uri mu nkubi z'imiyaga zisha abantu benshi kuva twaza hano ku isi. Mu 2005 uraga Katrina muri Nouvelle Orléans wisha abantu 836. Mu 2010 Cyclone Xynthia mu Bufaransa yisha abantu 40. Mu 1970 muri Bangladesh Cyclone de Borla yisha abantu 500. Hari indi miyaga myinshi cyane ifite amazina tumenyereye ku bantu nka Nancy, Typhon John, Camille, Andrew n'indi myinshi cyane yisha ababarirwa mu 100,000. Buruko umuyaga cyangwa umwuzure wisha abantu mu mijyi ikora ku nyanja isiga inyuma ikibazo kimwe. Ukurikiyeho uzaza ryari? Uzica abandi? Malcolm Bowman, umuhanga mu by'inyanja. Avec le changement climatique, aha amwe n'ihindagurika ry'ikirere, buri gihe duhora n'ibyago by'ikiza 1%. Ibi bisobanuye iki? Ntabwo bivuze ko hagati y'umwuzure n'undi harimo imyaka 100, ahubwo bivuze ko buri mwaka haba hari ibyago bya 1% by'umwuzure n'imiyaga ikomeye ahantu hatandukanye. Chaque année, il y a une chance sur 100 que cela se reproduise. Ntabwo biteye ubwoba cyane, kuko 1% ni umubare muto, ariko birangana n'uko waba wicaye mu ndege noneho umupilote wayo agafata mikro akababwira ko hari ugushoboka cyangwa se ko hari ibyago bya 1% ko iyo ndege iza gukora impanuka uwo munsi. Hari benshi bayisohokamo ako kanya. Ibi birangana neza neza n'ibyo Malcolm yavugaga.
buri gihe uko hamaze kubibiza abaturage byakozeho baba bakeneye kumenya niba ibyo bintu bizongera kugira ngo babeho bahangayitse. Malcolm usobanukiwe iby'inyanja yamaze kumenya igisubizo gitangwa kenshi n'inzego z'ubutegetsi kuri iki kibazo. Les autorités disent souvent abayobozi kenshi babwira abaturage bati nimuhangayike biriya ni ibintu bibaho gake cyane kandi nta nubwo bizongera. Ariko njyewe ubisobanukiwe ndababwira nti no, ibi bizongera kandi bizaba nibyo bibi cyane. Non, cela se reproduira et ce sera de pire en pire. Uyu munsi mu migi minini mu bihugu bikora ku nyanja imiyaga yiswe on the tempête yamaze kuba umwanzi numero ya mbere. Ikoranabuhanga bamaze kuzuza mu mibereho yabo, inzego z'umutekano z'umwuga zifite ibikoresho byinshi, ibikorwa remezo byabo bipima amamiliyoni, byose ntabwo bihagije ngo bibarinde ibyo byago kamere isi ihora yiteguye kutwoherereza. Ibiza bishingiye ku miterere n'imikorere y'isi biri imbere bizaza birangana iki? Nihe migi ifite ibyago byinshi byo kurengerwa n'amazi mu myaka izaza? Uyu munsi imijyi iri ku nkombe z'amazi magari igaragazwa n'abashakashatsi nk'ishobora kuzarengerwa n'imyuzure ni Maniye muri Philippines, Calcutta mu Buhinde, La Havane muri Cuba, Dhaka muri Bangladesh, Nouvelle-Orléans muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Montreal muri Canada, Kuala Lumpur muri Malaysia. Iyi ni imijyi igiye iherereye ku nkombe z'amazi y'inyanja ngari, inyanja zifite amazi yatangiye kuzamuka cyangwa se imijyi ikaba yaratangiye kwika ku kigero runaka. Robert Nichols ni impuguke mu miterere y'uduce duherereye ku nkengero z'amazi. Yakoze ubushakashatsi bwavuyemo amakuru ashobora guhangayikisha abantu benshi. So what we did with ce que nous avons fait, c'est que nous avons mené une étude sur l'ensemble des villes du monde. Ibyo twakoze ni ubushakashatsi ku mijyi minini yose yo mu isi, ariko twibanda ku mijyi 136 iherereye mu nkengero z'amazi magari yari ituwe n'abantu barenga miliyoni mu 2005 kandi ikagira ibyambu. Twarebye umubare w'abantu batuye ahantu hashobora kurengerwa n'amazi mu gihe cy'imyuzure byibura mu myaka 100 izaza. Aho naho ibyago by'umwuzure biri ku rwego rwa rimwe mu myaka 100. Twabonye ko abantu bafite ibyo byago muri iyo mijyi 136 bari miliyoni 400 mu 2005, kandi twabonye ko imyinshi muri iyo mijyi ifite uduce tunini turi mu byago byinshi byo kurengerwa by'umwihariko nka Shanghai, Bangkok, Jakarta, imyinshi ni imijyi yo muri Aziya. Bangkok, Jakarta, un certain nombre de ces villes étaient vraiment à risque et elles étaient en Asie. Mu gukomeza ubushakashatsi bwe, Robert Nichols yavumbuye ikintu gitangaje. Kimwe cya kane cy'iyo mijyi 136 ni imijyi uyu munsi isa n'iyatangiye kurengerwa. Ni imijyi yikaho santimetero ziri hagati y'icumi na makumyabiri buri mwaka, ni ukuvuga metero imwe buri myaka iri hagati y'itanu n'icumi. Bangkok muri Thailand ni rwo rugero rwiza rw'umujyi urimo kwika mu butaka. Igice cyo hagati muri uyu mujyi cyamanutseho metero ziri hagati y'ebyiri n'eshatu mu kinyejana cya 20. Ingingo igira uyu mujyi umwe mu yirushindi yo mu isi ibyago byo kurengerwa n'imyuzure umunsi umwe. Bangkok ni umujyi uri mu masangano y'uruzi rwa Chao Phraya mu mutima w'ikigobe cya Thailand, wahimbwe Venise y'uburasirazuba bwo hagati kubera ko amazi yo muri uyu mujyi niyo nzira y'amato menshi y'ubucuruzi muri iki gice. Amato anyura hano niyo azenguruka umujyi wa Parampara. Ingingo nanone igira uyu mujyi umunyabyago byinshi muri iyi si. Hano abaturage babayeho mu gihe kirekire batunzwe n'amazi n'ibiyavamo. Ibikorwa byabo byose babikorera ku nkombe z'imigezi. Gusa kuva mu myaka 30 ishize ukwaguka k'umujyi kwahinduye burundu isura y'uyu murwa mukuru. Ingingo itabura ingaruka ku birebana no kwika kw'ibikorwa remezo by'uyu mujyi nk'uko byumvikana nyine. Iyi ngingo irareba imiturirwa, inyubako zo guturamo, imihanda igezweho n'ibindi bikorwa remezo bigezweho biri muri Bangkok. Kuva mu 1980 uyu mujyi wavuye ku baturage miliyoni enye, ubu ni miliyoni 14. Ubwiyongere nabwo butagenda gutyo gusa budasize ingaruka. Bwana Sutisak Rosalump ni umuenjeniyeri mu bwubatsi, yigisha muri kaminuza ya Kaset Sar i Bangkok. Let's look about 30 years ago. Si on regarde 30 ans en arrière, mu myaka 30 ishize abantu bakoreshaga gusa amazi y'imvura bakayahunika mu ngo. Gusa amazi yatangiye kwandura igihe imijyi yatangiraga kwaguka. Icyo gihe ntabwo abantu bari bagishobora gukoresha amazi y'imvura nk'amazi meza, maze batangira kuvoma amazi bakayakogota munsi y'ubutaka bakoresheje amamashini, maze uko amazi yari munsi y'ubutaka bayakurura, ibibazo biratangiye. Uko abaturage biyongereye bagakoresha amamashini bakurura amazi yose yari munsi y'ubutaka umujyi wabo uteretseho,
ahari amazi hasigaye ubusa, maze ubutaka buteretseho umujyi butangira kumanuka. Mu mihanda ya Bangkok, icyo gikorwa cyiswe subsidence kigaragara henshi. Imihanda myinshi yagiye yizanamo udupando n'utununga tumeze nk'ibyitwa dodane, kimwe n'uko hari amazu menshi yagiye ahengama bitewe n'uko uruhande rumwe rwagiye rwika. Buri myaka ibiri urwego rushinzwe imihanda ruba rugomba gusana. Ibice byitse cyane ni nabyo byakozweho cyane n'umwuzuro ukomeye wibasiye Thailand mu 2011. Iki gihe imvura ikomeye cyane yohereje metro kibe miliyari 16 z'amazi mu mihanda ya Bangkok no mu mazu y'abaturage. Hari uduce twamaze amezi menshi turi munsi y'amazi. 12 n'ibice 5% by'ubutaka bwose buhingwa muri Thailand bwari munsi y'amazi. Thailand inyurwamo kuva mu majyaruguru ujya mu majyepfo n'imigezi yerekeza mu ruzi rwa Chao Phraya. Imigezi yose yo mu majyaruguru itemba yerekeza kuri Bangkok ishaka kwiroha mu kigobe cya Thailand. Buri mwaka mu gihe cy'imvura haba hari ibyago by'uko imigezi myinshi ya Bangkok irenga inkombe. Buri mwaka biba bisa naho umurwa mukuru wa Thailand uri hagati y'uburakari bw'ikirere, uruzi n'inyanja byiyongeraho uyu murwa mukuru udahagarika kwika. Bitewe n'ibikorwa by'abantu, umujyi ntugifite ubushobozi bwo kwikiza amazi yawubayemo menshi. Madame Pakamast Mfanga akora mu rwego rushinzwe ibidukikije muri Thailand. Autrefois, Bangkok avait tout un réseau de canaux et de voies navigables naturelles. Mu myaka yashize Bangkok yari ifite imiyoboro y'amazi n'inzira z'amato za kamere zatumaga amazi agenda neza, aho amazi yavaga mu majyaruguru akanyura muri Bangkok akagera mu kigobe cya Thailand. Ariko kubera ubwiyongere bw'abantu n'amazu n'ibindi bikorwa remezo, iyo miyoboro yose yari ifunze indi vaho. Tous ces réseaux de canaux et de rivières sont maintenant bloqués ou ont disparu. Uburyo bwo kubaka bukorwa muri Bangkok uyu munsi ni uburyo bwo kubona aho utereka inzu gusa, bikaba bihagije udatekereje ku mvura izagwa ejo cyangwa se ku mazi y'inyanja azazamuka. Ibi ni ibivugwa n'abashakashatsi mu birebana n'ibiza. Amahirwe ahari ni uko uyu munsi muri Bangkok bibujijwe gupompa cyangwa se gukogota amazi yo munsi y'ubutaka. Kubera iyo mpamvu urwego rwo kwika kwa Bangkok rwavuye kuri santimetero 10 rujya kuri santimetero 6 buri mwaka. Gusa ikibazo ntabwo cyakuweho, ahubwo kigijwe inyuma. Uyu ni Bwana Sutisak Rosalumbu. Inganda zo muri Bangkok uyu munsi zamaze kwimurwa zishyirwa mu nkengero z'umujyi, zimwe muri zo zubaka ku nkengero z'inyanja. Icyabivuyemo ni uko izo nkengero zatangiye kwika, hanyuma bituma amazi atangira kujya yinjira muri izo nganda. Buhoro buhoro inyanja iragenda yigarurira ubutaka. Inkengero z'ikigobe cya Thailand ziragenda zirengerwa, igice cyumutse kikabura gikuweho n'abantu cyangwa se gisengwe n'isuri. Mu myaka 40 ishize amazi yabashije gufata ibirometero 5 byahoze ari ubutaka bwumutse. Mu masangano y'uruzi rwa Chao Phraya harimo akarwa kamwe kasigaye hagati, nk'umuhamya w'uko aho hantu hahoze ubutaka bwumutse butuyeho abantu. Ni ikirwa cyiswe Kun Samut Chin. Rwagati mu mazi hashinzemo amapoto y'amashanyarazi yahoze ateye ku muhanda. Uyu munsi ni hagati mu nyanja. Ikirwa cya Kun Samut Chin kiri urusengero rw'ababudiste. Somwe Katipunyo n'uruyobora. Bimwe mu bice biri mu ruzi rwa Chao Phraya abizi bikiri ubutaka butuyeho abantu. Cette histoire de subsidence a commencé il y a 30 ou 40 ans. Kwika k'ubutaka muri aka gace byatangiye mu myaka iri hagati ya 30 na 40. Njye nageze ino hariya hose hari amayira ku butaka, hari n'imirima. Nyuma y'imyaka 10 ubu nta kintu kigihari. Abahingaga iyo mirima barigendeye. Twakoresheje umutungo kamere turenze urugero, twawukoresheje uko twiboneye. Inkengero z'inyanja twarazangije, none reba ingaruka. On consomme n'importe comment. On a massacré les côtes et le résultat est là. Bangkok ni urugero rumwe mu yindi mijyi myinshi yo ku nkengero z'inyanja ngari ishobora kuzibira mu mazi mu myaka izaza. Mu mijyi 136 minini ifite ibyago byo kuzarengerwa, 30 muri yo ifite ibyago byo kwika kurusha indi. Iyi ngingo ifitanye ihuriro rya hafi n'indi imwe yongera ibyago ku yindi mijyi 136. Hafi imijyi yose ifite ibyago byo kuzarengerwa n'amazi iherereye ku byitwa delta, ni ukuvuga
ku masangano y'imigezi ifite aho imigezi yisukira mu yindi cyangwa se mu nyanja ariko akaba ari amasangano afite amashami atatu. Imibereho y'amasangano y'imigezi ikoze amashami atatu cyangwa se delta yo mu isi yose nushaka kuyimenyaho byinshi uzashaka kwitwa James Civitsky, umuhanga mu by'inyanja w'Umunyamerika. Les grands deltas sont de très beaux espaces à vivre. Ils sont les berceaux de notre civilisation. Mu masangano y'imigezi n'inzuzi ni ahantu heza cyane ho gutura. Hasa naho ariho soko y'imibereho myiza yacu. Aha hantu haba hari ubutaka bufumbiye cyane kandi hakaba mu izingiro ry'ubwikorezi bwo mu mazi. Niyo mpamvu imijyi minini yo ku nkengero z'amazi biri mu masangano gusa uyu munsi iryo terambere ririmo riraduhinduka. Les variations d'altitude ne seront que de quelques mètres au plus. Ils sont donc extrêmement plats et construire une ville sur ces terres plates est très facile. Aba bagiye bashyira ibyuma mu migezi no ku nkengero zayo, ibyuma bipima uburyo imigezi n'inzuzi bigenda byongera ingano yabyo byototera ubutaka bwumutse. Ariko ibi byose bigatizwa umurindi n'ibikorwa by'abantu by'ubuhinzi, kubaka ingomero n'ibyambu ndetse no kubaka inganda ku nkengero z'imigezi minini, inzuzi n'ibiyaga. Gusa muri iyi si hari ahantu bashoboye gukorera ibikorwa ku nkengero z'amazi, ariko babikora ku buryo ubutaka bwabo butangirika ngo buhe icyuho amazi abasanga aho batuye mu mazu yabo. Tokyo, mu Buyapani. Mu kinyejana cya 17, abategetsi b'Ubuyapani bahinduriye inzira uruzi rwa Tone. Bararuyobya runyura kure y'umujyi kugira ngo rwisukire mu nyanja kure y'umujyi mu rwego rwo kwirinda gukorera ibikorwa byabo hafi y'amasangano. Uyu munsi udushami tw'uwo mugezi nitwo tugera i Tokyo twonyine. Ariko ibi ntabwo bibuza uyu mujyi w'abaturage miliyoni 37 kuba ku rutonde rw'imijyi ishobora kurengerwa mu gihe cy'imyuzure. Umujyi utuwe kurusha indi yose iri kuri uyu mubumbe. Usibye ko kuri Tokyo kurengerwa nta gishya kirimo, kuko mu 1930 ubwo abantu batangiraga gutura muri Tokyo ari benshi, bakogosa amazi yo munsi y'ubutaka ku bwinshi cyane cyane kugira ngo akoreshwe mu nganda. Ikibazo kimeze neza neza nk'iki Bangkok cyahise gitangira kugaragara ubutaka bwa Tokyo butangira kwika. Uyu munsi uyu mujyi ugeze kure ugana hasi. Iyo bakoresheje ibipimo by'ubutumburuke babona ko umujyi wa Tokyo uri kuri metero ziri hagati y'ebyiri n'eshatu munsi y'ubutumburuke uruzi rwa Sumida Gawa runyura muri Tokyo ruriho. Abantu miliyoni 1,700,000 nibo batuye mu gace kari munsi y'urwego amazi ariho muri Tokyo. Nukuvuga ko ahantu abantu batuye hagumye aho hari ntihahave. Noneho ugafata rwa ruzi ukaruzana utarunyeganyije ku buryo utarumanura ntunaruzamure, rukaguma kuri icyo kigero cy'ubutumburuke ukarushyira aho abo bantu batuye. Abo bantu bakwisanga muri metero eshatu munsi y'amazi. Kuva mu myaka 70, leta y'Ubuyapani yahagaritse ibikorwa byo gukogota cyangwa gupompa amazi munsi y'ubutaka. Gusa ikibi cyamaze gukorwa. Ubutaka bwamaze kwika, ntabwo buzigera buzamuka ngo busubire aho bwahoze. Igihangayikishije kurushaho nuko uyu munsi Tokyo ikomeza gusa niyinjira mu mwijima. Ariko kubera indi mpamvu. Mu Buyapani imitingito irasa nihoraho. Muribuka tsunami yabaye ku ruhande rw'inyanja ya Pasifika ahitwa Tohoku hari mu 2011. Abantu 15,894 barapfuye, abandi 2,563 baburirwa irengero. Nk'uko bihita byumvikana, ibyangirika biba bifite ingano nini cyane. Ariko munsi y'ubutaka iyi mitingito iba yatejwe n'impamvu zizwi cyane n'abahanga mu miterere y'isi. La liquefaction du sol, gushonga k'ubutaka ukaba igikoma. Kazuo Kongai ni umwarimu wigisha iby'ubwubatsi muri kaminuza ya Yokohama. La liquefaction est un phénomène qui se produit dans les zones de sable meuble. Ugushonga k'ubutaka ni igikorwa kibaho mu bice birimo umucanga muto cyane umeze nk'ifu. Mwene uwo mucanga uboneka cyane cyane ku nkombe z'amazi magari cyangwa mu duce twabayemo amazi cyane. Icyo gihe tuba dufite igice cy'ubutaka bwuzuyemo umucanga muto cyane kidakomeye kandi cyuzuyemo amazi, qui n'est pas solide et qui est complètement saturé d'eau. Mu gihe cy'imitingito ikomeye ahantu nk'aha, ubutaka buba buteretseho ibikorwa remezo butakaza ubushobozi maze nabwo bugashonga, amazi akazamuka hejuru, amazu akika hasi mu butaka. Niyo mpamvu imitingito ibaye mu bice byegereye amazi magari ihita inateza imyuzure. Nyuma ya tsunami yo mu 2011 n'impanuka y'ingufu za nucléaire ya Fukushima, Abayapani bahise bamenya ko basa n'abicaye hejuru y'igisasu. Umutingito
tsunami cyangwa se onde tempête iri ku rwego rwo hejuru yateza ibyago bikomeye Tokyo kuko ku nkengero z'inyanja ya Pacifica na mer du Japon byose biri muri Tokyo hari ibyambu byinshi by'ubucuruzi niba hari ibyambu hari amatoni menshi y'amakonteneri y'ibicuruzwa mu mujyi rwagati muri Tokyo naho huzuye inganda ziganjemo izikora ibinyabutabire ibyago bikomeye byaturuka ku guturana kw'izi inganda n'ibyambu byahera kuri tsunami cyangwa se inkubi z'imiyaga bishobora guterura za konteneri zikiroha kuri za nganda zikora ibinyabutabire inganda zuzuyemo ibiturika n'ibigurumana Tokyo ishobora kugurumana igahinduka umuyonga umujyi wa Tokyo waba witeguye bihagije ibyago bingana uko Robert Nichols ni impuguke mu miterere y'uduce duherereye ku nkengero z'amazi Tokyo a sombré de 4 mètres durant le XXe siècle. Pas toute la ville, mais la partie construite sur le delta, autour du port, qui s'est affaissée parfois de 4 mètres. Mu kinyejana cya 20, Tokyo yitseho metero enye. Ntabwo ari umujyi wose wamanutse, ariko mu bice biri hafi y'amasangano y'imigezi hafi y'ibyambu, ahitwa Azoka naho mu Buyapani hamanutseho metero 3. Tianjin yo yamanutseho metero 2. Shanghai yo yitseho metero 3. Jakarta muri Indonesia yo yitseho metero enye kandi iracyamanuka. Manila yo yatakaje hafi metero 1. Nouvelle Orléans yitseho metero 3 kandi iracyamanuka. I Vancouver muri Canada hari uduce twamanutseho metero 1. Iyo migi yose maze kuvuga irakomeza kuba imigi y'ibyago byinshi ku myuzure kubera kwika kwayo. Donc toutes ces villes que je viens de citer deviennent de plus en plus vulnérables aux inondations côtières à cause de leur affaissement, sans aucune considération des autres paramètres. Ku mugabane wa Afrika, imigi yatakaje ubutumburuke cyangwa se yitse ni Douala muri Cameroon na Alexandria mu Misiri. Ibi biteye impungenge nyinshi kuko byiyongeraho kuzamuka k'ubutumburuke bw'inyanja. Kuva mu kinyejana cya 19, inyanja zo mu isi zimaze kuzamukaho santimetero 20, kandi uko isi izakomeza gushyuha, niko uku kuzamuka nako kuziyongera bitewe n'uko iyo amazi y'inyanja ashyushye asa nakweduka, ibyitwa dilatation. Amazi ashyushye afata umwanya munini kurusha amazi akonje. Indi mpamvu ni uko urubura rwo mu misozi rwagiye rushonga amazi yarwo akajya mu nyanja ingano y'amazi y'inyanja akiyongera iteganya gihe ridatanga amakuru meza rivuga ko iki kinyejana turimo kizarangira amazi y'inyanja yariyongereyeho metero 1 Quand on est un profane, on pense peut-être. Umuntu udakunda guha ibintu agaciro ashobora gutekereza ko inyanja kuzamukaho metero 1 atari ikibazo. Ikibazo nyacyo kigaragara mu bihe by'imyuzure n'imiyaga bikomeye. Imihengeri n'imiyaga izamura amazi iyageza kure cyane iyo n'ubundi inyanja yari isanzwe iri hejuru. Iyo amazi y'inyanja ari magufi, habaho gukubana guke hasi kundi mu gihe cy'umutingito, maze bikagabanya ingaruka zo kuba amazi yatumbagira ngo agere kure mu gihe cy'umuhengeri. Mu kinyejana cya 20, imijyi yo ku nkengero z'inyanja yitse ku muvuduko urutuwo kuzamuka kw'amazi y'inyanja ariko abahanga muri ibi bintu bemeza ko mu kinyejana cya 21 inyanja arizo zizazamuka kurusha uko imijyi zika imijyi yari isanzwe yaritseho metero 4 cyangwa 3 dushobora kuzayitakaza muri iki kinyejana hari abantu barimo guhangana n'uko ibi bitabaho ariko uyu munsi hari imwe mu mijyi isa n'iyamaze gukatirwa urwo kuva kuri iyi si mu binyejana bigiye kuza nubwo hariho ibi byago nubwo hari ukutamenya neza ibizabejo ubwiyongere mu mijyi bwo burakomeje abantu barirunda mu mijyi batekereza kuhabona akazi ubuvuzi bwiza n'uburezi bwiza ku bana babo ukurikije ibyo abashakashatsi bateganya 22% by'abaturage bose bo mu isi bazaba batuye mu mijyi yo ku nkengero z'amazi magari mu 2050 uyu munsi 1/2 cy'abatuye isi twibera mu mijyi hari abantu muri Aziya babonye imbere yacu ibi bintu bizabaho batangira kubirwanya Shanghai mu Bushinwa umujyi uherereye mu masangano ya Yongtze miliyoni 23 z'abaturage bahatuye abenshi bakorera mu miturirwa ikabakaba ku bicu ariko nk'uko byagenze Bangkok na Tokyo Shanghai ntabwo isiba kwika kubera uburyo amazi yakogoswe ku bwinshi munsi y'ubutaka i Shanghai hari uduce twitseho metero 3 kuva mu 1920 Abashinwa nibo ba mbere bagize icyo bakora kuri iri rigita ry'imijyi kuko bashyizeho ikigo gishinzwe gukurikirana iyika cyangwa se iri rigita ry'ubutaka Institut de Subsidence des Sols batabye ibyuma mu kuzimu muri metero 200 bikaba ibyuma bishinzwe gupima niba aho ubutaka bwa rejo n'uba ariho bukiri ukwiye kuko kwaba kungana kose bakubona kukibaha ako kanya
wari wagenda mu muhanda wa kaburimbo ukumva wajemo imikuku kandi utarigeze ucukuka. Ukwika kumvikana umuntu ari mu modoka kuba ari uko amasantimetero menshi. Abashinwa bo ibi ngibi biba babirebesha amaso. Ubutaka bwabo bwikaga ku muvuduko munini ku buryo iyo badafata ingamba bari kuzisanga ahantu wari uzi hatambika mu 1980. Uyu munsi ugasanga haramanuka hari agasozi gashinze cyane. Mu Bushinwa kuva mu 1966 gukogota amazi cyangwa se gupompa amazi munsi y'ubutaka ni icyaha kigeze umuntu mu rukiko. Ariko n'ubu ubutaka burakika ku kigero cya milimetero 6 buri mwaka. Abahanga bemeza ko uburemere bwinshi bw'imiturirwa ikabakaba ibicu aribwo bubitera, nyamara umujyi uracyuzuyemo amashantiye y'imiturirwa. Umuturirwa usumba indi i Shanghai ufite metero 636. Abubatsi bategetswe gushyira fondation z'amazu yabo hasi kuri metero 100, kuko mbere ya metero 100 ubutaka buba bworoshye ku buryo byateza irigita ryabwo, kandi hafi kuva Ubushinwa bwatera imbere cyane ubuzima bwo mu mujyi buhora bukomwa mu nkokora n'ikitwa Taifong. Iri jambo umushinwa uryumvise wese agira ubwoba, risobanuye imiyaga ituruka ku mpande z'igihugu. Ni imiyaga ihagarika kubaho k'ubuzima mu mujyi. Shanghai iri hagati y'ibyago bishingiye ku mazi bijya bihuriraho bikayijegeza. Hari imyuzure igituruka mu kiyaga cyitwa Taeu, harama onde tempete, imvura igwa ikuza umugezi wa Wangpu, byose bikaza bikurunda kuri Shanghai. Hari uburyo buhari bwo kurinda umujyi ibi bizazane byose. Birumvikana igitekerezo cya mbere cy'abategetsi b'Ubushinwa ni ukubaka inkuta, ubwoko bwose bw'inkuta zitandukanye, inkengero z'amazi n'imijyi, ku buryo umuyaga uwo ari wo wose uzaza, umwuzuro uwo ari wo wose uzaza, utazatuma amazi yinjira aho abantu bari. Ni inkuta zitwa digue, barriere, barrage cyangwa singomero. Rero ubwo tugiye kuvuga inkuta, reka twivugirize ahandi hantu hatari mu Bushinwa. New York, umujyi uri ku rutonde rw'imijyi 136 ifite ibyago byo kurengerwa n'imyuzure kuko ugoswe n'amazi magari. New York hamwe n'abaturage bayo 8 million, ni umujyi wicaye ku nyanja. Uyu mujyi ntabwo urinzwe. Nyuma y'uko hanyuze umuyaga ukomeye cyane wiswe Sandy mu 2012, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahise zitangiza gahunda y'ubwirinzi bw'igihe kirambye. Nyuma y'imiyaga yahitanye Abanyamerika benshi, Sandy, Katrina na Irene, umubare w'abaturage ba New York bafite ibyago byo kuzira ibiza by'imyuzure wavuye ku 200,000 ubu 400,000. Mu gihugu hahise hatangizwa gahunda yiswe Resilience. Ni uburyo bwo gutoza abaturage gukora byose bishoboka bizatuma ikiza n'ikiza ubuzima buzakomeza. Aha harimo gushinganisha imitungo yabo mu bwishingizi bw'ibiza no guhamagarira inzego z'ubutegetsi gushyiraho ingamba zizagabanya ingaruka z'ikiza. Iyi gahunda ibumbiye mu mushinga wiswe Rebuild by Design, ni ukuvuga gusana umujyi usa n'uwushushanya. Uyu ni umushinga ushobora guhindura burundu isura ya New York. Hashize imyaka igera kuri 200, Abanyamerika bagerageza kubaka inkuta hagati y'amazi n'imijyi ku buryo mu gihe cy'imyuzure amazi atazarenga urukuta ngo atere abantu. Gusa ubu buryo hari abaturage baburwanyije bavuga ko ari ukubatandukanya n'ibyiza nyaburanga. Mu mushinga Rebuild by Design harimo kubaka inkuta ku nkengero z'amazi, ariko ntizibe inkuta z'amatafari na sima, inkuta zijyaho mu gihe umwuzure cyangwa se umuyaga ugiye kuza. Umushinga wo kubaka izi nkuta wiswe Living Breakwaters, guhagarika umuvumba utawubangamiye utawishe. Ni inkuta zizubakwa ku nkengero z'agace gatuwemo n'abantu benshi muri Staten Island. Uyu mushinga kandi urareba umwigimbakirwa wa Manhattan. Aha ho hazubakwa urukuta rutagaragara ruzaba rwitwa Big U. Urukuta ruzaba rufite uburebure bw'ibirometero 16. Big U ruzaba ari urukuta rukora nk'uruvu, kuko mu bihe bisanzwe ruzajya ruba rurambitse abantu barugenda hejuru nta wamenya ko ari urukuta. Ni nk'uko wafata urukuta rw'inzu yawe ukarurambika hasi abantu bakarukandagiraho, noneho imvura yagwa ukarwegura rukongera kuba urukuta ruhagaze. Ni ukuvuga ko Big U ari urukuta ruzashyirwa mu majyepfo ya Manhattan rutandukanya amazi n'aho abantu batuye, ariko rukaba nta muntu rubona kuko ruzajya ruba rurambitse, ikindi gice cyarwo kikaba mu mazi.
iteganya gihe nizajya rigaragaza ko hagiye kuza imyuzure urukuta bazajya baruzamura ku buryo amazi atarurenga. Miliyoni 335 z'amadolari zamaze kwemezwa nk'amafaranga azagenda kuri Big U. Hari ibikorwa byinshi bifite intego yo kubwira abantu ko bafite umutekano n'ubwirinzi bugendanye n'imiterere n'imyivumbagatanyo isa n'ihoraho y'ikirere. Aha harimo izi nkuta, inkuta zitagaragara zikozwe mu buryo busa n'imitako ariko ari imitamenwa n'amazi. Iyo yose ni imishinga irimo kuvuka kandi izakurikirwa n'indi myinshi nk'icyerekezo mu kurinda imijyi minini uyu munsi isa n'ishinze ibirenge mu mazi. Ibi bikorwa birahagije. Ibi bikorwa by'ikoranabuhanga birashoboka mu yindi mijyi idakize cyane nka Maniye, Bangkok cyangwa se Dhaka. Gukenyera tukiyemeza kurwana n'ingaruka z'ihindagurika ry'ikirere cyamaze guhindagurika ntibyaba kurwanya ububabare bw'ikibazo cyamaze kuba, ariko bwashira ugasubira hahandi wari uri imbere y'uko icyo kibazo kiba. Ni nansoje iki kiganiro.